Dutangiranye n'umugabo wari ufite ikimashini kinini cyane kijya bita chargeur, ashaka kumena itaka, kandi hejuru y'iryo taka muri icyo kimashini hari hicayemo akana. Yakomeje gukanda imashini ngo amanure yajye kumena iryo taka. Ntabwo tuzi n'iki cyabimutse. Yese yari azi neza ko aka kana kicaye hejuru. Yakomeje gukanda imashini agira ngo amene rya taka, bikomeza kwanga, kuko amanya hari umudamu waturutse ku ruhande, abona undi mudamu wari urimo gutaka cyane afashe ikimashini, ati: "Utaza gukora amakosa kuko hejuru hicayeho akana." Mana yanjye, ibi ni ibiki? Yakomeje gushaka uburyo amena itaka, undi mudamu aza yirukanka cyane ngo aze gufasha wa wundi arebe ko yamukiza iki kimashini. Mana yanjye, ibi ni ibiki bigiye kuba kuri aka kana k'akaziranenge? Yo, akana kakomeje kwicara mu kimashini, ntabwo kari kazi iyo biva n'iyo bijya. Abandi umumarayika yahise agenda. Muri ako kamwanya umugabo ava mu mashini, araza ngo arebe n'iki kiri gutuma uyu mukobwa cyangwa se umuntu wateze imodoka, ikintu kiri gutuma iyi mashini itamena rino taka. Yakomeje kumwinginga, aramubwira ati: "Hari umuntu twari turi kumwe ahangaha, none sinzi ahantu agiye, niwe mbonye nawe wari wahagaritse ino mashini, kandi wibuke neza ko hejuru hari akana k'ikibondo." Yo, uwo mukobwa yahise azamuka, afata ka kana k'ikibondo keza cyane. Yo, ibi ikigaragara cyo nuko umugabo atarazi niyo biva, ataranazi ko hejuru hari hicayeho akana. Yo, yahise aterura ka kana, aravuga ati: "Si koko kari kicaye hano hejuru? Tuzi ko nari ngiye guhemuka burya." Yo, timereza ako kana. Mu by'ukuri rero uwo mugabo yahise agahereza uwo mudamu, aramubwira ati: "Fasha aka kana, n'ubundi ngiye kumena ririya taka, ubundi ndebe disi ni iki cyari kigiye kubitera." Yo, umudamu yakomeje kwitegereza akana disi, aravuga ati: "Pucuri mama tu, wari ugiye kuzira ubusa disi bebe, mbega ikibebe cyiza." Yakomeje gufata aka kana disi, akomeza kugasekera, arangije afata inzira arakajyana. Yafashe inzira gake gake arigendera, undi nawe afata cya kimashini. Umudamu nguwo yakomeje kujyana aka kana. Iyo wagenda agasekera cyane disi, anishimye. Muri ako kamwanya disi ubona ko ananezerewe, wa mumarayika yahise agaruka. Muri ako kamwanya ahita amubwira ati: "Icyo ngiye kukubwira cyo ni kimwe, nuko uriya mugabo yashaka kwica kano kana k'akaziranenge, yari yakicaje hariya hejuru, n'ubundi bwari uburyo bw'umupango yashakaga kukica." Yahise amugarura mu rugo, atangira kumutekerereza uburyo umugabo yari afite imitwe yo kuzica kano kana, akomeza kwirirwa atoteza umudamu we mu rugo, akomeza amubwira ati: "Icyo cyana ntabwo ngishaka, n'ubundi gihora kirirwa kinsakuriza, narakubwiye ati uwo mwana n'ubundi simukeneye." Yakomeje umudamu guhoza akana. Ibyo nibyo ari gutekereza, marayika ari gutekerereza wa mwana w'umukobwa wamaze gutwara ka kana. Yahise yivumbura cyane umugabo, ibi nibyo ari kumubwira byabereye mu rugo. Yahise amwambura ka kana, bakomeza kurwanira umwana, bakomeza kumutakambira umugabo, umudamu atakambira umugabo, amubwira ati: "Mbabara wigira hano njyanira umwana, zimereza umwana wanjye." Yo, byakomeje kuba iby'ubusa. Umugabo disi afata akana aragasohokana mu nzu. Ndagira ngo ukurikire neza utaza kugira akantu ucikwa. Umudamu akomeza kumusaba imbabazi, amenya ati: "Wambabariye ukampa umwana wanjye disi, umwana wanjye mujyanye he?" Yo, umudamu yaranapfukamye disi, ubona ko anababaye cyane kandi binamuteye n'agahinda. Akomeza kumwirukankaho cyane, avuga ati: "Wampaye umwana wanjye." Umugabo akomeza kumubwira nabwo ati: "Mva imbere ahubwo tutaza gusera." Yafashe akana arakazamura, agira ngo agate mu kinogo cyari kiri aho ngaho, ubona ko ari igifosi cy'amazi cyangwa se utamenya ngo ni igiki. Yo, umudamu yakomeje kurira cyane, ababaye cyane, avuga ati: "Winyicire umwana, mbabarira, ndakwinginze, yo please, ndakwinginze, mbabarira." Yakomeje kumusaba imbabazi, akomeza kumutakambira, amubwira ati: "Ntabwo ibi bintu wabinkora." Umudamu yarakomeje kurira cyane n'agahinda kenshi, ati: "Basi reka mbara igihe ujyamo unyice, ariko wowe kunyicira akana." Yo, yakomeje umudamu disi ahita agenda yicaramo aho ngaho. Akimara kwicaramo disi akomeza kumutakambira, avuga ati: "Ndakwinginze please, ntunyicire akana, mbara igihe wica basi, ariko umwana wanjye umureke." Yahise apfundikira muri ako kamwanya, amupfundikirira muri icyo kintu cy'igisima cyari kiri aho ngaho, arangije anakicaraho, aravuga ati: "Imipango yanjye n'ubundi ntago wayikuraho." Wibuke neza ko ibi ari byo marayika ari gutekerereza wa mubyeyi wamaze gutoragura ka kana, wa mubyeyi wa mugabo yahereje ka kana. Marayika yakomeje kumubwira. Akimara kumubwira, marayika yafahise afata inzira acaho arigendera, umudamu nawe akomeza gufata ka kana. Muri ako ka mwanya wa mugabo yahise ahagera, ahita ahura na wa mudamu na wa mukobwa wamaze gufata ka kana, ahita amubwira ati: "Mereza umwana wanjye, mu by'ukuri sindi kwibaza ikintu uri kunshakaho n'ahantu wamaze gukura umwana wanjye." Ndagira ngo witegereze neza. Yakomeje guseka cyane, amubwira ati: "N'ubundi nayo ubusa uraza kumpa umwana wanjye." Yaraje ahita amwambura umwana. Arangije wa mugabo, wibuke neza ko nta keza afitiye uyu mwana, ashaka kumugirira nabi, yahise yirukankana ka kana arakajyana. Akimara kukajyana, umukobwa nawe yamwomye runono paka no mu rugo. Yakomeje kuza, umugabo arakana akarambika aho ngaho. Arangije wa mukobwa aza gake gake anyonyomba ngo yumve ibyo agiye gukora. Yahise ahamagara kuri telefone. Akimara guhamagara, ahamagara umuntu, aramubwira ati: "Imipango yanjye yariye, zana amafaranga nguhereze ka kana, namaze kongera kukabona." Ati: "Kuko kandi nari narakubwiye ko iki cyana ntagishaka." Yo, yakomeje disi kumubwira, amubwira ati: "Jyewe ndashaka amafaranga, uze utwara umwana." Wibuke neza ko umukobwa amuteze amatwi yako, yamukurikiranye, arimo aramwumva ibyo uburyo ari kugambana n'uburyo ari gupangamo kugurisha kano kana. Yo, umudamu agahinda karamwishe. Uwo mukobwa disi rero waturaguye akana bimwanga mu nda, yahise akupa umukobwa, arangije aragenda. Yari yamaze kumenya ahantu ari, yamurangiye, yamaze kubwira. kubyumva kuri telefoni. Arangije umukobwa yahise agenda, umugabo nawe aguma aho ngaho aseka cyane yishimye. Umukobwa yahise, reka batwereke gato, yahise afata inzira aragenda. Akimara kugenda ntabwo tuzi ngo agiye hehe, ariko byamwanze mu nda, nawe aravuga ati: "Se amerekezo ndamenya ari ayahe?" Ako ka mwanya hari urugo rwiza yahise abona, igipangu kiri mu mujyi. Hari umukire wari uri ku ruhande aho ngaho. Ndagira ngo utegereze neza, afite aka briefcase mu ntoki, ikigaragara cyo nuko karimo amafaranga. Ibi byanga byakunda uyu ni wa wundi uje kugura ka kana. Yahise amwambura ya briefcase arayirukankana. Umugabo nawe akomeza gutaka cyane amwirukanka. Ako kanya polisi yahise imuhagarika, ihagarika wa mwana w'umukobwa, iramufata ati: "Kuki ukoze umwuga w'ubusambo? Ibyo bitewe n'iki kuba wakwambura umugabo amafaranga ye?" Umugabo yaraje akomeza gutaka cyane. Umukobwa arangije atekereza polisi, arayibwira ati: "Uyu mugabo nakomeje kumva cyane kare ari kuganira n'umuntu ngo aze ngo amuhe amafaranga, narangiza amuha akana. Ndagira ngo utaza kugira ikintu ucikwa." Yarangije aramubwira ati: "Ngaho nyereka ibimenyetso bigaragaza ko nagize gute, nigeze mubwira ngo ko nshaka kugura umwana we." Yahise amubwira ati: "Umva amagambo bavuganye kuri telefoni, byanga byakunda byose uraza guhita ubyumva, urahita unamenya n'ukuri." Yakomeje kumubwira ati: "Tuzi uhame hamwe, wowe icyo nshaka ni ukwiyumvira ukuri, nkamenya ukuri, hanyuma nkamenya ngo ninde uri mu makosa." Yahise amwaka telefoni ye, aramubwira ati, umupolisi yahise yaka umugabo wa telefoni ye, arangije ahita atega amatwi yumva voice note bavuganye mu buryo bwo kugurisha akana. Umupolisi yarababaye cyane, aravuga ati: "N'ubundi koko uyu mwana w'umukobwa ari mukuri, ntago yaba ari kukubeshyera." Umugabo yakomeje kumva voice note amubwira n'aho bari buhurire, amubwira n'imipango yose. Arangije afata telefone, aramubwira ati: "Icyo ngiye gukora ni kimwe, fata inzira tugende, ubundi ujye kunyereka ahantu wari ugiye guhura n'uwo mugabo, akaguhereza umwana nawe ukamuhereza amafaranga, nicyo ndi gushaka." Umukobwa yakomeje guhagarara aho ngaho. Arangije umupolisi arabafata bose ngo abajyane bajye kumwereka ahantu uwo mugabo ari. Yararangije disi aramufata, aramushorera, aramujyana, n'umukobwa aza aho ngaho ngo bajye guhura n'uwo mugabo. Uwo mugabo nawe nguwo n'akana yamaze kugera hahandi ari buhurire na wa mugabo. Bamaze kuhagera, ikigaragara cyo aka ni agatego, kandi ubona ko na polisi yamaze kuhagera. Yo, umugabo yakomeje kubabara cyane, aravuga ati: "N'ubundi ibigaragara cyo nuko bamaze kudutanga, byamaze kurangira, aya ni ay'ubusa." Umugabo yakomeje kuvuga ati: "Mereza amafaranga ufate umwana." Kuko mwanya polisi na wa mwana w'umukobwa ataramuhereza amafaranga, yahise avuga ati: "Stop, muhagarike ibyo murimo byose." Yahise arangiza araza, ahita afata wa mugabo, ahita amubwira ati: "Gira vuba, fata ako kana." Akana yahise agahereza umukobwa. Umugabo bahise bamutera ipingu. Barangije baravuga ati: "N'ubundi ibyo mwari murimo byose ni imigambi mibi yo kugira ngo mubashe kuba mwagura no kugurisha, kandi ibyo ntabwo byemeye." Yahise amubwira ati: "Shyira briefcase hasi, nurangiza uze ufate inzira tugenda." Umukobwa yarabajyanye, umudamu nawe wamwe disi asigarana n'akana, aterura na cya gikapu cy'amafaranga, disi yishimye. Yo, ndagira ngo wowe niba ukunze ino nkuru ukande like, subscribe ndetse na comment. Marayika yaraje aramugira inama, arabwira ati: "Genda wite kuri uwo mwana w'umuziranenge, disi umwiteho kandi azakure neza. Ikigaragara cyo nuko nawe wamukundaga kandi ni iby'agaciro." Ntuzacikwe n'agasobanuye k'ubutaha. Ndabashimiye, twari turi kubana, nitwe MC Nganzo.